Haleluya. Rero tugiye kuganira ibintu byinshi cyane. Ndashaka kubwira intambwe zigera muri eshanu wakora ugatandukana n'imbaraga zikurwanya. Mu bene Imana ikunda, Imana ikunda amashimwe. Mu bene Imana ikunda bibaho cyane, Imana ikunda amashimwe. Icya kabiri, Imana si yabapfuye, Imana ni yabazima. Igishoro ntago ari amafaranga menshi ufite. Igishoro si uko ari imiryango ufite, igishoro ni uko ukiri muzima gusa. Biramugeze ngo biracyashoboka niba ukiri muzima. Biracyashoboka. Haleluya. Uko buriya iyo umuntu apfuye bavuga ko yashizemo umwuka. Buri kintu kiba cyahagaze gusa ni umwuka. Ntugire ngo ari ibindi, ni umwuka gusa. Nta kindi kiba cyavuye mu muntu kuvuga ngo wenda ngo ni indwara, ngo ni umutima, ngo ni kansa, ni umwuka gusa. Niko kantu kaba gahagaze mu nagahwera. Buriya gifite umwuka biba bigishoboka. Amen. Rero ugerageza wigirira icyizere uvuga ati ariko se kuki nyiri muzima? Ko hari abapfuye, n'iki gitondo hari abapfuye. Kwibaza kuki njyewe nyiriho, nuko Imana ibikigukunda. Haleluya, haleluya. So rero ni byiza ko dushima Imana ko ibyo bayakoze biba birenze ubwenge bwacu mu by'ukuri. Gashima Imana, korona yaraje urasigara. Guma mu rugo yaraje. 80% abantu batuye mu mujyi wa Kigali batunzwe no kurya bakoze. 80% barya ari uko yavuye mu rugo. Atavuye mu rugo n'ibikunda. Ariko hafi imyaka ibiri yose Imana yaraturize. Haleluya. Ubu nitwayigirira icyizere koko. Tukavuga ati nibisigaye buriya nizabikora. Imana ihimbazwe cyane rero. Abashire na washimye ariko ni byiza ko twiga gushima Imana mu by'ukuri uri muzima ushima Imana. Haleluya. Yigeze kujya kwa muganga haza umuntu kandi afite amafaranga n'umukire ariko yaraje aje kuri oxygene kandi irahenda. Banza mutabizi irahenda we bakongera umwuka. Arambwira ati buri masaha ne ndaza bakanyongera mu ndi mwuka. Nibwo buzima bwe buri masaha. None wowe uraho ntawe kwishyuza urari njya nibaza reba nkibaza ubufite. None waje nk'icyo bakavuga ati none buri masaha ne ujyuza kuri oxygene. Kana amafaranga menshi ha ariko ni washima Imana ngo uzame Imana icyubahiro. Haleluya, Imana ishimwe cyane. So ni byiza ko dushima Imana rero ko ibyo ba yarakoze kandi ni byiza. Imana ihe umugisha umuyobozi wa gahunda rero yakoze kutuyobora. Imana ibishimirwe. Nitwa Pastor Robert, ndi umushumba muri itorero rya Gospel Assembly Church. Ndi umugabo mfite umugore n'abana. Yesu aduhana umugisha. Ndakubwira abana ati uba washaje iyo utakivuga umwana umwe ukavuga abana kabaye. Yewe ntabwo njya nigira umusore cyangwa inkumi. Uba washaje wamaze kubyara burya aba ari umugisha. Cya kabiri uba washaje kandi gusaza ni isezerano. Yesu yaravuze ngo muzarinda mugira imvi zizabura uruyenzi. Ubwo rero iyo umuntu ubona akabona atangiye kuzamo imvi agashiramo kanta arashaka kwica umugambi w'Imana. Icyo gihe uzapfa imvi zitaragira iki zitarabura uruyenzi. Siko se ngo ni isezerano imisatsi yacu izarinda isa neza. Amen. Yesu aduhana umugisha rero. Tubaha ikaze rero mwese mwivemo ikaze mu itorero ryacu. Hanyuma dufite abakristo bacu mwahageze mwese mwivemo ikaze mucyane mu bwiza bw'Imana. Bari kuhanga bw'ibyuma baririmbye mwese mwivemo ikaze mu izina rya Yesu. Reka twakire abashyitsi. Buri umushyitsi ni umuntu ukomeye. Nubwo hari urugo rwanga abashyitsi ariko buri umushyitsi ni umuntu uba ukomeye. Umushyitsi aba azanye umugisha kuko yazanye umuvumo awusubira nayo. Mwari mubizi buriya iyo wasengewe akaza umushitsi w'inyatsi cyangwa se uzanye ibye utazanywe na kamwe buriya bisubizayo ntacyo bigufata ariko ubundi abashitsi bari umugisha. So niba uri umushitsi rero
mubyohero bizahaguruka twakire mu izina rya Yesu. Dukomere Imana amashyi kubw'abashitsi beza. Abashitsi turabakunda mwiyumvemo ikazi mwicare mu bwiza bw'Imana mu izina rya Yesu. Twegereje n'iteraniro dukurikiranye online, amateraniro yacu aba ari online kuri YouTube. Namwe mwiyumvemo ikazi ahumerereye. Neza Imana ikomeze kubana namwe mu izina rya Yesu. Hanyuma twegereje umukozi w'Imana BKM, nawe kadusuhuze, aguruka dusuhuze umukozi w'Imana. Imana irimo umugisha mu izina rya Yesu. Shanimana dufite n'ibindi binyamakuru biri hano imbere yacu. Mwese mwiyumvemo ikaze mu izina rya Yesu. Haleluya. Nifuza ko tuganira amagambo meza mu gihe dutegereje abavuga butumwa bacu. Ribuze kuduhesha umugisha bari bagize ari impamvu bagize baraza kuhagera nibikunda ariko hari imbogamizi bagize ariko baraza kuza. Amen. Gatuzamuri Imana icyubahiro. Twongere tuzamuri Imana icyubahiro. Twongere tukizamuri. Yambwira abana tugerageze uzamuri amaboko wumve ko ufite imbaraga zo kwa watera amafaranga bayaguhaye. Urabona umuntu abazamura gutya ibyo uzamura wumve ko uramutse ubonye umufuka w'amafaranga ukuguye imbere uremereye bakavuga ati ni ukunanira urayareka. So rero ugerageze uzamure wumve ko ufite imbaraga mu izina rya Yesu. Apana kugira gutya ukagera tuzamuye amaho icyo bayiro amashimwe nibza tuzamuye tuzamuye abako amabo chubahiro chubahiro amashimwe nibza uruwera Uruwera Ami mana mwarima Ibyaremye Ibyaremye Byose Bigushye Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndifuza ari amagambo nifuza ko tuganira uyu munsi wa none. Tugiye kuganira ibintu byiza kandi byinshi inota mike cyane bigiye kuhora ubuzima bwawe. Narababwiye ngo mujye muzane notebook mbashe kwandika. Ntabwo ushobora kuzafata ibintu byose mu mutwe byavugiwe hano, ariko iyo wanditse iyo usubiye no mu rugo ubisubiramo. Bavuga ati ariko bigishije gutya, kanaka yavuze gutya, byagenze gutya, aho ni uhera ukomera mu gakiza. Haleluya. Rero tugiye kuganira ibintu byinshi cyane. Ndashaka kukubwira intambwe zigera muri eshanu wakora ugatandukana n'imbaraga zikurwanya, ugatandukana n'imyuka mibi, ugatandukana na karani. Ibintu bitanu ndakubwira n'ibintu icumi urumva uribuze kubifata nkubwira n'ibindi bitanu. Haleluya. Urabwiza ngo ube maso gusa uraza kubona umugisha w'Imana. Haleluya. Reka dusome itangiriro gitabo cy'itangiriro ibice 12 n'umurongo wa mbere. Itangiriro ibice 12 n'umurongo wa mbere haravuze ngo Uwiteka ategeka Aburamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ugiye mu gihugu nzagira iki zakwereka. Iyo ukomeje gusoma aravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, yahise ahabwa amasezerano iby'Imana imaze kumubwira. Twongere dusome Yeremiya ibice bitanu n'umurongo wa karindwi. Yeremiya ibice bitanu n'umurongo wa karindwi.
haravuze ngo nabasha ne kubababarira abana bawe baranyimuye kandi barahira ibitari imana narabagaburiye bamaze guhaga barasambana kandi biremamo imitwe bajya mu nzu yabamaraya kongere amagambo mugerageze muyafate turimo turasoma kongere dusome amaganya Yeremiya ibice bitanu murongo wa karindwi tugeze kuri 15 amaganya Yeremiya n'ubundi birafatanye kuri Yeremiya ibice bitanu murongo wa karindwi tugeze kuri 15 aravuze ngo ba data bakoze ibya kandi nibakiriho natwe twikorera ibicumuro byabo abagaragu niho badutegeka na uhari wo kuturokora ngo dukore mu maboko yabo ibyo kurya tubibona duhaza amagara kubw'inkota yo mu butayu mubiri wacu urirabura ni nk'uw'inkono bitewe n'inzara yatwokamye batsindaga abagore b'Isiyoni n'inkumi zo mu midugudu y'i Buyuda ibikomangoma byamanitswe biboshwe ukuboko kumwe nibasonera n'abasaza abasore bakorewe isiko n'abana bikoreye imiba y'inkwi bagenda basitara abakuru baretse kwicara ku irembo n'abasoni bagicuranga 15 umunezero w'umutima wacu urashize imbyino yacu ihindutse mu burogo kongere dusome muri Yohana 18 murongo wa 32 Yohana 18 murongo wa 32 haravuze ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura subiremo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura twakira ijambo ry'Imana navuze ngo ngiye kubwira intambwe eshanu zagufasha gutandukana n'imyuka ikurwanya haleluya haleluya yemwe turimo turumva narababwiye ngo gusenga ni iki gusenga no gutekereza ndasubiramo gusenga ni iki gusenga no gutekereza gusenga ntabwo umuntu ahuka gusenga birategurwa uzitegereze iyo wasenze utatekereje usenga uhuzagurika narabibonye utangira uvuga amafaranga ugasoza uri mu mafaranga kandi hari ibindi wagasengeye iyo wasenze utatekereje usenga uhuzagurika kandi iyo wasenze utatekereje usenga udafite no kwizera ijwi rya gatatu urabona ibyo uvuga bibi bwemere urabona biri bivamo ukaba ati ntabwo bivamo so gusenga rero ni ugutekereza amen ya kabiri gusenga ni kumenya ngo se ngiye gusenga iki buriya impamvu twaje gusenga hano ni iki nuko twumvisha abantu basenga twumvisha ko ari abantu Yesu yagiriye neza dufite amakuru ko Yesu naho atakura umuntu nana watageze iki umuntu dufite amakuru ko Yesu yakijije abantu dufite amakuru ko Yesu ariko naratangaye mu bantu bose ku isi turavuga ngo dufite abantu bafite amafaranga dufite abantu bakomeye ariko nta muntu uravuga ati abarushya n'abaremerewe cyangwa se abantu bafite inzara nibazi wanjye mbahe ibyo kurya ntawe hari mwamubona ariko Yesu yaravuze ati yemwe abarushya n'abaremerewe nimusange gusa abaruhura yemwe twazamura Imana icyubahiro Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe Nimetosheka na Yesu wangu asifiwe
asifi asifiwe oh asifiwe oh asifiwe asif asifiwe eh asifiwe yemwe twasa muri mana icyubahiro gusenga n'ukumenya ukamenya ngo ariko mu gusenga birakora cyangwa nibikora wundi mu gusenga bivamo cyangwa nibivamo uko ntago wabona ukuntu tungana ngo cyumve ngo turinjisha nuko dufite ibimenyetso bundi muzaravuze ngo ufite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko Imana izangirira neza haleluya twegereje abakozi Imana bahageze arimo Pastor Teho reka zamuri kiganza aho ari Imana imumugisha twegereje umuhanzi bose babireba Teho Jere nawe naza muri kiganza yahageze Imana mu mugisha mu isi na Yesu haleluya haleluya ndagira ngo tubinyuremo ibintu gatoya ngira ngo tuze kwakira umukozi w'Imana ari byo twari twavuganye haleluya twasa muri bandi cyubahiro twongeye tuza muri bandi cyoro mu isi na Yesu Kristo Narimuze ngo hari intambwe eshanu umuntu yabasha gukora agatanukana n'imbaraga zimurwana agatanukana n'imyuka imurwana haleluya haleluya reka maze gato nkubwire ibintu byasanye Yesu byasanye Satani wende kintu cy'ambere cyasanye misho ya Satani Miso ya Satani niyo kukugira imbata. Manze wa miso ya Satani wundi niyo kukugira imbata ye. Ukaba imbata ye ukabikigirwa amana cyo ukamuramya ukamuhimbaza nico kinyo miso ya Satani yasanye. Iya kabiri Satani yasanwe no kugira ngo akunyaga umugisha uwari we wese. Niyemere kutera imbere, niyemere ko watira, niyemere kugira amasezerano, izo nizo miso za Satani. Indi miso ya gatatu ya Satani yaje gusenya ingo z'abantu bameranye neza musigemuza amadivorce ari hano hanze niyo misu ya Satani we ngo nukuza gusenya ingo zimeze neza Imana itufashe cyane Imana itugire neza cyane indi misu ya Satani niyo gufata abana twabyaye ikabagira ibirara kabagira abasambanya abasinza abanyurumoji abashura biyami kubusa niyo misiyo ya Satani indi misiyo ya Satani niyo kugira ngo Satani akugira inzererezi ube ubusa udafite adresse udafite ishusho udafite icyerekezo niyo misiyo ya Satani indi misiyo ya nyuma niyo kukwambura inshuti z'umumaro Imana itugire neza cyane mwabyumvishije izo misiyo za Satani rero kubaho kabisaba iki nta kindi bisaba nari muze ngo intambwe ya mbere yagufasha kugira ngo utandukane n'imbaraga zikurwanya iya mbere ni ukumenya aho uva kumenya aho uva ntabwo nibuze kwisobanura cyane haleluya kumenya aho uva kumenya aho uvuka umuryango uturukamo aho wakuriye esi wanyu babayeho bate esi wanyu barasengaga esi wanyu baraterekeraga esi wanyu barabangwaga esi wanyu baracuraguraga esi wanyu kumenya huva nyahuvuka bizagufasha no kumenya icyo usengera nabyumvikane neza ushaka gusanga iwanyu nta muntu ugishaka banze umenye ko wanyu nta muntu ugishaka iyo wasanze nta muntu ugishaka ugira vizo yo kuvuga ngo nge nzashaka urabona abakobwa baje hano kare banze barimo hano umuto afite imyaka 35 n'abana batanu nta n'umwe urashaka urabyumva neza umutoya yambwiye ati pasa nk'ubwo imyaka nyifite yambwiye ati mfite 35 kandi abana muri za 40 ntibarashaka nibazi icyo bazira nibazi kubera iki kutamenya ahuva
iyo amaze kumenya uva bigutera gusenga bigutera kwisera imana bigutera kuba maso bigutera kutabunebwe urasenga kumenya uva imana ibwira Aburahamu ijambo twasomye iramubwira ngo haguruka va mu muryango va mu bigirwamana bya sotera na mugisha uzabona na terambere uzabona ukiri iwanyu ndagusaba haguruka ugende kandi nzaguhindura ubwoko bwiza iki bukomeye kongera cyane haleluya niba ushaka gutandukana n'imbaraga zikurwanya sakarane ngo babiteze biragufata ngo bakuvumya biremera banza umenya uva numenya uva uzamenya n'ubwo uzasenga n'ibintu bisanzwe dufata urugero rw'abana babiri bagiye ku ishuri hari umwana waje afite amafaranga banamuhera amafaranga hari undi waje kwiga school fees bagurishije inka uwo mwana nagera ku ishuri namenya aho aturuka namenya aho ava agashaka kwishinga wa wundi iwa bakize azakora ikosa abirukane wa mwana aho bakira muhindura ikindi kigo wa wundi ajye kuragira kubera iki kuko atigeze amenya aho ava iyo uza huva bituma umenya nuko usenga ngo wishinga abantu iramugeze ngo umenye huva iyo umuntu asa huva agira viziyo haleluya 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 indi mpamvu izagufasha kabiri ngo utandukane n'imbaraga z'umwijima gusenya ibicaniro by'iwanyu gusenya ibigirwamana by'iwanyu erega famiye zose abantu bose baraterekeraga agakiza kaje vuba nawe utaraterekeraga nawe utarabona ngo utaracuragura ushobora kuba ati ngiye nakuze iwacu mbona baterekera bacuraga rero iyo wamaze kubimenya kugira ngo uzatandukane nabyo uzasenga isengesho rwa ngo ngiye Imana senya ibicaniro byo kwa papa byo kwa mama kwa sogokuruza wa papa wa mama muri famiye y'iwacu zo kwa mama ndabishenya kakane amazina yanjye yose nyakuyeyo niyo mpamvu Imana igeze kubwira Yowasi yaramubwiye ngo mbere Gideyoni yaramubwiye ngo mbere yuko unkurikira banza ujye gusenya ibicaniro bya sonde Yowasi ko ntabwo yari gukurikira Imana atarasenya ibicaniro buri utarasenya ibicaniro bazakuroga bigufate bazakuvuma bigufate bazatera inzuzi bakubone kubera ko nibigeze usenga ibicaniro niba ushaka kugira ngo uzakomeza senya ibicaniro by'iwanyu baza muri Imana icyubahiro manura imbaraga zawe mana we zikureho Impamvu ya gatatu yagufasha kugira ngo utaruke n'imbaraga zikurwanya kwirukana umusimu wishuza akantu ubukungu kwirukana umusimu wishuza wishuza akantu umunanya mukumve wishuza wishuza gute rero urabona urabona ababyeyi bacu batereshaga bagacuragura bahigaga imihigo hari imihigo bahigaga bakavuga ngo tuzakora ibi ugasanga tena barabaga inka buri cyumweru ihene inkoko ibintu nk'ibyo none bakavuga ngo nituramuka tutujije inshingano mwatwemeye umwana wacu w'imfura azapfe cyangwa se azaba ikidebile cyangwa se umwana uzava kwa kanaka ntazashake ntazabyare hari umuzimu wishyuza niyo mpamvu iyo uryamye ukarota bapfuye mukaganira abaje kwishyuza iyo utazi gusenga hari umuzimu ushinzwe kwishyuza twasomye ijambo rivuga ngo ba data bakoze ibyaha kandi nibagize iki nibakiriho none natwe twikore ibicumuro sa kubera iki basigaranye wa muzimu wishyuza erega nawe nicyuzi ntuzore uzi kuzira iki muzimu wishyuza akora ate rero yiri ubuhembwe umuzimu araza akayatwara ugakora nuhembwe n'umenya amafaranga aho hanjye hari umuzimu wishyuza ugasanga rugiye kubona ugasanga hari amahirwe warugiye kwakira hari akazi hari igishoro usanga hari telefone y'umugisha ukabona iraboroswe kuko hari umuzimu ushinzwe kwishyuza ntiyakwemera ko wakwakira ya migisha yawe umuzimu wishyuza iyo amaze kumenya ibyo rero wirukana umuzimu wishyuza kuko tubananukiye n'umuzimu wishyuza muzimu wishyuza ukuntu akora iyo uri ubuhembwe umwana ararwara cyangwa
umaze kubona amafaranga yemaranye umunsi imodoka irapfa muzima akishuza ukajya kuyashora mwemura byumva neza umunsi muwishyuza wajya gutera imbere guca cyangwa niba ari n'inzu wubatse warayubatse umunsi muwishyuza imvura ikaza izindi zigasigara iyawe ikaba cyangwa abapima akavuga ati dusanzwe warubatse mu muhanda icyo bita umunsi muwishyuza ati turashaka metero z'umuhanda mwima ni tugire neza cyane haleluya iyo amaze kumenya gusenga wirukana umuzimu wishuza hari umugabo waje hano nawe arimo hano amaze gukuramo inda eshanu none yambwiye ngo izo nda eshanu ziviramo amezi umunani we yambwiye ati pasta ntago bisaba kwerekwa hari ibintu bibona ukabibona yambwiye ati mfite amafaranga njya kwa muganga dokitora kugira umudamu wanjye tuva yambwiye ngo umwana ni muzima arahumeka twagera mu rugo nyuma y'icyumweru bagasa umwana ngo yapfire mu amaze kuva abana batanu icyo bita umuzimu ugira iki wishuza badata bakoze ibyaha niba kiriho ariko basize barahize ya mihigo batayiguye irimo iradusatira rero kiri yerekwa umenye gusenga wirukana ubuzima ugira iki wishuza tandukane n'inyatsi tandukane no kutakira tandukane no kwiriganwa amahirwe yawe no gucuruza n'utera imbere gukora n'utera imbere wirukana umwuka wishuza ku buzima bwawe mwuka iyo wishuza uraza ugafata umwana akaba ikigoryi bigeze kubabwira araza uwo mwana se kakana karakize bigeze kuzana akana k'imyaka itatu kagiye ku ishuri kazima wa muzima wishuza karagafata akana akaba ikigoryi bakazanye hano kavuye ku ishuri ikigoryi mama yambwiye ati katangiye kuzana ubwenge kubera iki wa muzima wishuza ugasanga muri abana batanu mwese nawe igeze ashaka ni muri babi muzima wishuza ntiyakwemera ko mwashaka ntibikunda ugasanga muri abana batanu nta n'umwe ushobora kuguha bibiri nta n'umwe ushobora kuguha bitanu bose ni inzahare gusa arumiwe mujya mubibona ugasanga mwese muri inzahare murara mugatera ibitero by'amaganya wapi nta kigenda ni kovide ni igihe mwese muraho muzima wishyuza ariko uyu munsi utandukanye n'uwo mu izina rya Yesu Kristo haleluya icya kane cyatuma utandukana n'imbaraga zikurwanya muzereze muyumve kwirukana amagambo mabi bako buriya uzi ababyeyi ba kera bakwita ngo wambwa we wa kigoryi we tumuka buriya ijambo ryose rivuye mu kanwa k'umubyeyi rirarema mu bantu bahesha umugisha ugafata harimo umubyeyi kandi akanwa k'abantu ngo uzapfa utyo uzapfura imbwa uzeye ku gasi ayo magambo abantu bakwaturaho iyo utamenyeshwa ngo usenge uyahagarike aragukurikirana urugero tuganire ni gute umuntu akwanga atakuzi mujya mubibona ni gute umuntu akwanga atarakubona kubera iki amagambo bavuze ngo nasigara akundwa hazakandagira hose abantu bazakwanga niba uri mu kazi niba ajya kugabanya niho uzajya ku lisiti bwa mbere direkiti amagambo bakwatuyeho dufite abantu birirwa badutongera batuvuma unyura ku muntu akabata ariko kiriya kidamu kigize ibiki kiriya kigabo uruhara rwigize ibiki kiriya kibwa gusa utasenze ngo uhagarike imivumo abantu birirwa bakwaturaho iragukurikirana twaza muri bantu icyubahiro amaze kumenya yishyurirwa ya besi yagiye gusenga abwira imana ngo mama nuramukwesheje umugisha izina ryanjye ya besi yitwaga gahinda nyina yasize mwisa gahinda aho ageze hose akitwa gahinda ubu hari umuntu uba uriho kuva yabaho yamenya ubwenge nta kiza na kimwe arabona cyamunezeza imana itugire neza cyane haleluya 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 kwirukana amagambo abantu bakwatuyeho hariho nyogosenge yakwatuyeho biriya byana bizapfe bisabiriza bizapfa ari ibibwa iyo mifumo kandi barapfuye iracyakomekaho si uko utize si uko utabona akazi
suku dafite ubwenge n'imbaraga ariko icyukozo cyose kire nicyeme kubera amagambo bakwatuye iyo amaze kumenya gusenga uvuga icyo cyo haleluya intambwe ya kane yagufasha gutandukana n'imbaraga z'umwijima kwakira umwami Yesu umukiza uranago wamwakira utarabanza kwibohora buriya defo y'abantu tumwaca tutaribohora banza wibohora nurangiza umwakire umwakire mu buzima bwa ukizwe uje mu mazi menshi uvuge ngo ma were umunsi wa none ntago nsongera gukontrolwa n'imbaraga ziwacu zakontrolwa n'imbaraga za urumva ukuntu umuntu asenga kwakira umwami Yesu umukiza akakubera umuyobozi akakubera umujyana akakuba hafi izo ntambwe ukwaresha wazikoze zahindura amateka ya zahindura ubuzima bwa yem haleluya kangubwira ibintu 10 minota itarenze ingahe bikwereka ko warozwe cyangwa se wavumwe kwari gimo ngetese ibintu ko nari kubyumva neza rekangubwira ibintu 10 bikwereka ko bakurangije nubwo ugenda buriya muzitegereza narabwiye ngo ariko jya witegereza umuntu uvuga ngo ngo yapfuye hagaze gize ngo yapfuye kubivuga afite amakuru kuko hari bya gukoreye wapfuye uhagaze none se ubundi reba imyaka ufite ubu ni wakora umumaro ariko uracyarari wanyura cyazi kiri kuzenguruka mu mago y'abandi mukanyura rejo kwimuka mbese uraho ngo gusa wakabaye urumumaro ikintu cyaba kizakwereka ko warozwe gusanga buri kintu cyose ugiye gukora cyangwa ndasubira ugase kizakwereka ko warozwe ugasanga mu buzima bwa buri kintu cyose ugiye gukora ni cyemera ucuruza inyanya ziranga ujye gucuruza ibishimbo biranga birasha ujye gucuruza imyenda biranga ahantu hose biranga ukibaza ngo nukubera iki wararozwe icyakabiri kwiriganwa amahirwe yose ubugiye gukubona buri mahirwe yose ubugiye kubona yose ukayabura wararozwe icyagatatu gukora akazi ugahembwa ariko numenye amafaranga ahajya icyakane ubukene ugasanga mwe mu rugo papa we mama we mwese muri abakene muri abatindi mwese aho muvire mwese muri abakene ku buryo mugize n'ibyago nuko nawe bisaba ariko mwajya mwasaba ubufasha kandi muri abantu b'abagabo tewe yaravuze ngo ngo ubukene si karande ibi ni bigaragaza ngo si karande araza ituririmbire haleluya mana ibazwe cyane icya gatanu kwiga amashuri ariko nubona akazi ukiga wishyura school fees ariko warangiza ukicara nubona akazi kandi warize ugasigara witwa kwirinjije kandi warize icya gatandatu icyangiro kwangwa n'abantu bose bakunda n'umusore akajya n'umukobwa akagenda numenye ikimutwaye buriya hari ikimubwira ati vana udapfa ntagapfa kugenda icya gatandatu kudashaka cyangwa se ngo ukore ubukwe ugasanga iwanyu mwese nabigeze asezerana muragenda uko mushaka kandi ukugenda kugaruka buriya buriya nugenda kumara n'ubundi atakumara ugasanga abantu ufite bose nabigeze ashaka nabasezeranye baraho bose baragenda icyamunani gupfusha ubukwe nigeze gusengera umuntu amaze gupfusha ubukwe inshuro zirenze 10 gupfusha ubukwe icyatenda kutumvikana mu rugo rwawe umugabo agatera rimwe undi akavuga gatanu ugasanga umugore nimujya muhuza umugabo niyamira ibitekerezo byawe umugabo ntiyakumva urutwa n'umukozi wo mu rugo ngeze gusengera umumama yarutwaga n'umukozi wo mu rugo umugabo yasigaye amafaranga yo guhakayasigira umukozi yo kujya kwishyura abana akayasigira umukozi umugore akamwirukana ejo umugabo yaza n'undi akongera akabigenza gutyo umugore ahora yirukana ageze aravuga ati ndarambira aratuza kutumvikana mu rugo icyacumi ingana ku musozo gutwita ariko inda zikavamo hari abantu batwita inda zikavamo basenga abantu benshi ayo nasengera amaze gukuramo inda 8 zose zivamo wumvishe ibintu bikwereka ko warozwe ibintu 10 baza mbwenzo ngo usanze uhagaze urasanga warashize hose hari ubwo ati pasa ko numva hose ari hose na ndimora tugiye gusenga isengesho ridukurayo haleluya ntaguruka ku maguru yo dusenga isengesho ridukurayo
ijambo ryavuze ngo namwe nimumenye ukuri ukuri niko kuzagira iki niko kuzabatura birashobora kutarubise ariko umusonon menye ukuri kandi kukubature mu izina ryanjye rya Yesu haleluya ubwo wamenye icyo uruhagaze hola siregon haleluya ngiye gusenga imana imana inyembaraga Imana ushobora. Giye gusenga Imana igira ikikora. Haleluya. Gira Imana ngo mana umbohore. Zamuri biganze. Ngo mwabi Yesu. Imana kumva ijambo ryawe. Namenya ko ari ukuri. Aka kanya. Nandukanya. N'imbaraga zose. Sandwanyaga. Izo miryango. So kwa papa kwa mama mu bisekuruza byacu byose ndangwe ari isaha amasina yate nyakuyayo vuga ngo nona ha senye bisandiro banyu batiye saba daimon saba simu vuga ngo nandukanye nabyo ushizemo studio nini cyane kandi zabigezweho kuko imana ifunga umugisha hari umugisha imana ikuciye kuba paralyze ubu ndavuguye mama imana yirukanye paralyze ku buzima satana ashaka kuba paralyze izo mbaraga imana zitesha agaciro icya kabiri ngo imana iragushumbushije iragushumbushwa urabize imana ngo wikanze paralyze ngo muri ragaze Imana iragushumbushije nabonaga imana wararize amarira menshi bona imana iguhanaguye amarira cyangwa ngo imana iragushumbushije imana yambwiye ngo lako eresi rwome amashuri warurimo kuyavuyemo
uyavuye muyasohotse ngere haleluya hari telefone nyinshi z'umugisha kandi zabakomeye zikwibutse ubibaraga zimwe oh afitiye afite leje ukiganza ukiga nagiye kubona mbona utunzwe n'amarira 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 ni nako elego utunzwe n'amarira gusa uribaza ku mana kuki wemeye kombaho ariko ngo imana mwe ngo ni imana irogoye ubuzima bwawe icyakabiri imana igari umugisha wawe hari umugisha imana igari mu biganza ugiye kubona akazi kumugisha la core si reforme na gura kongera cyane haleluya kongera cyane haleluya kongera cyane haleluya Shujambi ngo ayo wari zarahagije ayo wari zarahagije hari agasuzuro kabasimwe na badaimon imana iciye ku buzima bwa mwizina la cosi de bonus regon kubwa imbaraga zimwe imana ikwigifungo kuri musaza wawe ari musaza wawe wasengaga kagwa arasenga kagwa kongera gasimbura muzi okay imana imukuye urupfu ni igifungo cyihuse imana ihagaritse imbaraga zomije Amfitiye Imana mashine zina gifu